Niki gishobora gutuma uva ku Mana yawe ugasubira mu butinganyi? Usibye no gusubira mu butinganyi, nta na kimwe gishobora kunshobora kuva kuri Nyagasani Yesu Kirisito Umwami wanjye namenye. Biramutse bibaye ngombwa ko usubirayo ku ngufu, byagenda bite? Nkubwize ukuri, si ukukubeshya, aho kugira ngo mbusubiremo ibyo bintu narabivuze ku macano menshi, nzapfe banshyingure, nzahomba ubuzima bwanjye. Ariko ubugingo bujye he? Ujye mu ijoro, aho kugira ngo uzajye gehinomu. Nawe mbaza ikindi kibazo. Ikindi kibazo, umwana w'imfura yanjye uranyemerera ko azaba iwawe iteka? Iki ni ikibazo gito cyane. Wowe ubwawe uri umwana wanjye. Umwuzukuru wanjye nawe burya aba ari umwana wanjye. Ni njye nzamwita, uzamumpe nzamwita akazina. Cyane. Ni ukuri, ikindi nzabasengera kuva mugishakana kugeza mubyaye, mwuzukuruje ubuvivi n'ubuvivure. Amen. Imana iduhaye kurama turi kuri iyi si. Amen. Kandi nzagutetesha aho nzashobozwa, nzabikora. Yego. Ikindi kibazo cya nyuma, ni iki gishobora gutuma uva ku Mana yawe ugasubira mu butinganyi? Usibye no gusubira mu butinganyi, nta na kimwe gishobora kunshobora kuva kuri Nyagasani Yesu Kirisito Umwami wanjye namenye. Biramutse bibaye ngombwa ko usubirayo ku ngufu, byagenda bite? Nkubwize ukuri, si ukukubeshya, aho kugira ngo mbusubiremo ibyo bintu narabivuze ku macano menshi, nzapfe banshyingure, nzahomba ubuzima bwanjye. Ariko ubugingo bujye he? Ujye mu ijoro, aho kugira ngo uzajye gehinomu. Aha ntegereje ibisubizo, ibibazo byawe bibiri nanjye Ni mbisubize. kimwe. Ni kimwe nawe. Ndashaka ikimwe ukorota ese ubu ni inkubaza iki ngiki? Kimbaze rwose. Sintekereza nkubaze ikibazo cy'umunyamashuri. Ko kinshanze. Kitekereze rwose. Aha, umukazana wawe ari we mugore wanjye, wowe iyo umufotoye ukandeba, uba ubona azaba ameze ate? Nkurikije burya umubyeyi hari ukuntu wumva utuntu tukakugwa mu matwi tw'ibyifuzo by'umwana. Ubuzima busanzwe, ngiye kumena ibanga Ugiye ryawe. kunkopera, ugiye kunkopera. Akunda umugore ufite taille nto. Ikindi agakunda umugore ufite ubwenge kandi uzi gukora, ukunda Imana. Ariko umukazana wawe, umukazana wanjye, sorry, azaba asubijwe nagushaka. Njye nakubaje wowe, uvuze ibyo ni njye nkunda. Oya. Kandi Ubu igisubizo azaba ameze- nagishyizeho. Ayiwe. Umukazana wanjye nagushaka azaba asubijwe. Baza uti gute? Ku mpanuro n'impuguro naguhaye, ndahamya neza ko wafashe. Ndahamya neza, ibingaragariza ko wafashe ni imbuto werera bihannye. Ni ukuri, imbuto twerera zinyemeza neza ko uzubaka urugo rwawe rugakomera. Bizagenda neza, ndabihamya 100%.